turabasuhuje kandi tubahaye ikaze mwese abadutega amatwi mu biganiro byacu bya buri munsi. Iyi ni Urugero TV, by'umwihariko ikiganiro ni Inshundura Sports Show. Nk'ibisanzwe rero muri kumwe nanjye Valent Nduwayo, tukaba turi kumwe kandi na Arnold kuri kamera. Uyu munsi rero ntabwo araba ari kuri kamera gusa, ahuko hari ibyo tugiye kuganiraho. Arnold, nkwaha ikaze mu kiganiro nawe. Ndagushimiye cyane Vava, urakoze cyane kuba mu ikaze, kandi ni byiza rwose. Iyi channel yacu turimo turagenda twubaka ibintu gake gake, muzatubona hanze ya tele mu minsi iri imbere. Amini hanze ya studio aho tuganirira, dusoke, dusure ama ekipe, turebe. Kandi ntabwo ari muri football gusa, nuko ariyo twatangiriyeho, ariko tuzagera tugerageza kugera mu masport atandukanye. Ikindi dufite no kugira uruhare muri development, cyane gusura ama academy, ama ekipe y'abana, kureba impano z'abana bitandukanye. So rero abadukurikiye turabahishira ibintu byinshi byiza mu minsi iri imbere. Rero warumpaye ikaze, nuko nayo ngiye kure ariko nagarutse. Yego, uyu munsi rwose nawe uraba uri mu kazi ariko uri n'umutumirwa cyane rwose. Uyu munsi rwose uraba ufite imirimo ibiri cyari mu kazi, ndabizi urayishoboye, ndayijyanishwa. So rero nkuko warubivuze, tuzagira ibikorwa byo gusura amasantre de formation, turebe abana barerwa gute, bigenda gute, se umukinnyi atera imbere gute, mbega kariyeri yiwe ikura gute. Tuzagira umwanya wo kuganira n'abantu bita ku bana, burya bari abatoza abana, n'abantu bakomeye cyane. Buno mukinnyi tubona wageze on top level, hari aho aba yahereye. Abo tuzagira rero umwanya wo kugirana ibiganiro nabo. Uyu munsi rero ngiye kukwakira kugira ngo dufatanye kuganira. Mu by'ukuri hano mu Rwanda ni kenshi tubona abakinnyi, umukinnyi wacu akina match ebyiri cyangwa eshatu akitwara neza. Yari umukinnyi wakinaga muri Bugesera, akinnye match eshanu zonyine azikinnye neza ako kanya. Ubwo turatanga urugero ku ma ekipe nibura atatu makuru. Ubwo ni Polisi, Rayon ndetse na APR. Nizo ekipe ziba zifite ubushobozi ku buryo ki ahantu zakomanga ako kanya umukinnyi ntagazu yaza. So turaza kwibaza ngo wa mukinnyi wagaragaye muri match eshatu, Polisi cyangwa APR cyangwa Rayon zikamugura. Hari benshi bagurwa muri ubwo buryo, akaza akamara imyaka itatu muri ekipe. Ya myaka itatu aba afata salaire nziza, afata umushahara mwiza, abona prime. Niyo yaba adakina ariko abakinnyi baba bakinnye baratsinda prime nabo bakayibonaho, ari mu buzima bwiza. Ariko nyuma ya myaka itatu tugiye kwibaza ngo bajya hehe, ko bamwe muri ba bakinnyi tuba twarababonye bajya muri ya ekipe twita ko makuru, bo bumva ko bageze ku gasongero k'ubuzima. Yari umwana w'imyaka 20 avuye muri ekipe ntoya aje muri ekipe nini, ariko amazemo imyaka itatu yuje 23, tukajya kubona tukabona ekipe ida iramwirukanye, iramuririza inzara agiye, cyangwa se amasezerano yari afite ararangiye baramurekuye aragiye. Mbese nyuma yo kuba muri ubwo buzima, muri iyo comfortable zone, ugiye kudufasha abo bakinnyi nyuma y'ubwo buzima bajya hehe? Abo bakinnyi nyuma y'ubwo buzima basubira hasi, aba mu buryo bwo mu mutwe, reka mvuge bw'imitekerereze, reka mvuge uburyo bwa psychological manyine, navuga mu buryo bw'imitekerereze. Hari ikintu kibamo kikabangiriza abenshi, bigaterwa n'iki? Bigaterwa n'ubwo buzima yaba yaragiye abamo muri Polisi, mushahara umenyereye kuza kugiye muri APR. Nuko narerega nubwo bavuga kuriya utari kurya ayikipe, uri kurya abafana. So bitandukanye rero n'izindi kipe zindi kushobora gusanga waramenyereye icyo gihe, n'imirire arigiye bihinduka, ayo maruka aragoranye. Ubwo buzima yene, ubwo ayo mafaranga uburyo aza mu biratandukanye cyane. Ndakwibutsa ko muri APR urumva iyo loan iraboneka, ako gakredit tujya muri zigama CSS,
hari amavantage menshi rero abo bakinyi nyuma yo kuva muri ayo makipe abenshi ubuzima burabagora kereka iyo ugize amahirwe ukabona ufite umuntu uzi kuguhigira ama ekipe yandi yakugura ariko biragorana niyo mpamvu wenda duhita dutangira kugenda tuba abo twibuka vuba ubwo turaza kwifashisha ingero zifatika mu byukuri nicyo twashakaga turaza kujya mu ngero z'amazina tuzi twavuga ngo uyu nguyu turaza kutangira ku mukinyi Anicet yagize igihe cyiza cyo gukina ku buryo kitwamubonagamo icyizere cy'ejo hazaza ku buryo twabonaga ari umukinnyi mu myaka iza football y'u Rwanda iraba yubakiyeho yabaye muri comfortable zone muri APR amaramo igihe kinini ubu ngubu akakanya ari hehe Anicet bamuvanye mu ntare mu gihe cya dire yego bamuha amahirwe Anicet agaragaza ko ashobora gushora umupira muri 2020 agaragaza ko ashobora gukina umupira kandi koko yarabikoze yari umunyempano yarafite impano rwose n'uyu munsi rero abantu barabyibaza hari igihe cyageze sinzi ikintu kijya kiza kikafata abana b'abanyarwanda gira ngo wende cyari cyagiye APR yanakinishaga abanyarwanda cyane hazamo akantu hari benshi bagendeye mu kira kintu yego twituzi ngo APR wende iri kubafasha ariko noneho iri kubangiza ariko mu byukuri nabo sicyo cyari cyifuzo cyabo yego hari igihe umuntu avuga gutyo abantu bakumva ko APR nayo bikora nk'umugambi umugambi oya na amahirwe ibibahaye kugira ngo bigaragaze yego ariko bo ntibayakoresha ngo babyaze umusaruro yego so rero icyo navuga kuri Anicet uyu munsi nsubiza ikibazo warumbajije Anicet ari mu Rwanda ubari mu Rwanda ya Ben Musa banje kumufasha abajya Tunisia ariko biranga aragaruka ari mu Rwanda ariko amakuru avuga ko hari gahundi hari yo gusubira muri Tunisia Ben Musa yakomeje kugerageza kumushakira ikipe ndakwibutsa ko yarafite amasezerano y'imyaka 4 APR imaze kubona uburyo ameze yavuze uyu mwana reka tumusinyishe imyaka y'igihe kirekire wenda tuzamuvana musaro nawe ashobora gutekereza agakora cyane akabona ikipe yo hanze yari amahirwe yugize amahirwe ikipe ikagusinyisha imyaka ingana kuriya ni ikigaragara ngo bagufitemo icyizere yaba bagufitemo gahunda ejo hazaza bashobora kwa cyane rwose rero navuga ko kugeza uyu munsi uriya mu Anicet imyaka ine bari bamuhaye ari imyaka myiza yo kumuha amahirwe ngo yigaragaze yigaragaze kwitaraboneke rero narimo ndavuga ko Anicet nkuko warumbaje ati ari hehe nakubwiye ko ari muri Tunisia yari mu Rwanda ariko ari gahunda yo gusubira muri Tunisia ariko mu by'ukuri nta mahirwe menshi nabyo tubiha ahari byo kuvuga ngo ubuzima buzakomeza navuga ngo nta mahirwe menshi ahari yo kuvuga ko azakomeza kubera ko imyaka yicaye biraza kugorana kereka biza kumusaba ko ya discipline mu icyagiye yari yicaye bamuha ya discipline yo gukora cyane kugira ngo adata forme wenda agasigara afite imikino menshi kandi twe hano mu Rwanda biba bigoye ko umukinnyi utari mu gukina hanze y'ikibuga ashobora kugira ibyo akora bimufasha imyitozo ku giti cyabo mba mbona abanyarwanda batabyitabira cyane kuri biba bigoye iyo utari gukina ubwo ngubwo uri ba wibereye kwirigara uba wibereye mu tugahunda so ubwo rero Anicet nakubwira ko amakuru yahari nuko ari mu Rwanda ategereje kujya muri Tunisia Ben Musa yarimo aramushakira ikipe byanavuga ko ashobora kuba yanabonetse ko Ben Musa arabakinnyi bo mu b'abanyarwanda bo muri APR yagiye afasha na Casemiro ndetse na Muhaji na Jaber rero bivuze ngo reka dutegereze turebe ariko urumva ko na cya kintu ya bwa bwe discipline navuga ko byitwarire hari uburyo yica impano y'umuntu na cya kintu cyo kuba APR yamuhaye amahirwe muri we akiri mutoya hari uburyo atigeze agira umujyanama beza ntabwo yabonye abantu bamufasha kugira ngo ayabyaze umusaruro ntabwo rero turamu uwo nguwo tumenye ibye mbese turaza kugera kuri umukinnyi witwa Sanzenfura Kedi Kedi yabaye umukinnyi mwiza muri Kiyovu ndetse n'igurwa rye ryari ririmo kata nyinshi hajemo ibintu havuzwe byinshi bishaka kujya mu manza ibintu biba birebire yari umukinnyi mu by'ukuri wiyerekanye mu gihe gito cyane kitari kinini APR iramuzana azira ku bandi bakinnyi kugira ubaka kanya byageze igihe APR iramureka ubu turi yabanje kumuhana ego sibyo imyitwarire yego kugeza n'ubwo umubyeyi we asaba imbabazi baramugarura ariko ibintu bikomeza kwanga
ariko nkahongera nkashimira Peri ko yamufashije kumuha release letter kugira ngo ajye kubona yakipe muri Egypt. Ageze muri Egypt yarakinye ariko bavuga ko biba bigoye ubuzima n'iki, ariko mu byukuri bigaragara ko kwari nko gusa nkaho arimo ararwaza ngo arebe ko byapfa gukunda no gusunika iminsi nabyo byaranze byaranze. Ubu ngubu ari mu Rwanda, biravugwa ko ari kugeraza kurako yasubira muri Kiyovu. Okay, uwo nguwo rero yari Kedi kandi nawe yishwe n'icyo kintu, kuvuga ngo ugeze muri ape ikintu cya mbere yitaho ni discipline. Birakunaniye wananiwe ape ntabwo nakubwiza ukuri, birangirana no mu Rwanda rwose. Bo turaza kuva kuri Kedi rero. Juma nizeye Imana Juma kinyi aka kanya hari n'abenda hari n'abaramwibuka kuko muvuze ariko muri Kiyovu yari yagarutse muri Kiyovu zishize yarakibuga. Ubu ngubu ntago mu bantu bari gukora imyitozo mu mavideo ntago turi kumubona, ntawuzi byiwe ariko twe turamubara nk'umuntu wagize wakoze imikino mike myiza akaza kuza muri APR. Eske kuri wowe kuba yaraje muri APR nyuma agasubira muri Kiyovu yarateye imbere cyangwa? Reka mbanze ngaruke ku kantu, kuko abantu bavuga ngo APR ngo bakinyi beza ngo bose ngo niba afite oya aho gaperi yarebaga, reka mvuge ngo nibishashagirana ahita yigurira. Ntabwo gaperi ivuga ngo yaguraga ngo umuntu wese ngo uze umupira ngo mu Rwanda. Aho ngaho akantu uvuze ni keza karaza kudufasha cyane. Kubera iki ibyo bintu twavuga ngo kuki APR bikunda? Hazamo n'ikintu cy'aba scout, urumva ko yari ifite umuntu ubafasha kugura. Yego. Kandi bari abayobozi ba APR benshi baba bafite izindi nshingano byabagoye. Ibyo biroroha cyane kuba waza ukaba presenting ikintu bakacyumva vuba, kuko bo nta mwanya bafite kuza. Muri make baba bahaye icyizere wo kugera kuri te. Yego. Wabaguraga rero niwe urumva hagiye hanavugwamo ibintu ntashaka ko dusubira kugarukaho cyane. Byuko hari nabo mu byukuri nange yarabonabonaga bikancanga, hari nko bigeze kugura muri polisi champion season ndirangira rwose atanakinye kubera imvune, bamuguza afite imvune wari muri mukuru ntagati hari yitwa Abubakar. Ndumva ubu ngubu atagihari. Urumva rero nawe buriya uriya mwaka wari uwa nyuma wa PL Imara gukina bari bamutije muri mukuru. Urumva rero ni Juma twabonye wigeze no kuba muri wisozi ya mbere yigeze kuba ari mayor biteye. Yego cyane rwose. Aho rero APR ikavuga ati uyu muntu tumuzana wenda yakomerezaho. Kuko wumva ko ni ikipe nini uje wakinira gahariya ushobora gukora cyane n'amahirwe baguha, ariko ku yindi side baba bakwisha. Urumva ibyo byose tugomba kubirebera hamwe, ntabwo wareba gusa kuri side y'ayo mahirwe gusa, kuko hari aho biba bigusa ngo ubanze umunyuze mu yandi makipe ategurwe. Kubera ko Clema uyu munsi kuba Clema wariwe kremache mu bana batu ba APR ajya mu academy ya APR ajya mu ntare ajya muri marine APR igiye gushaka kumutwara iza kumutiza Rayon Sports ku gasadate aragenda yitwara neza APR ni igihe cyo kugarura umwana wacu by'ukuri, kandi urabona ko umusaruro atanga umusaruro mwiza. So nukuvuga ngo rero we ntago barebye ibishashagirana yagize igihe cyo kureba yarebwe imyaka bagize igihe cyo kumureba bihagije, yaje muri make tuvuga ngo areze ni uwo gusarura. Ubu ngubu ni ukumusarura cyane ko na Rayon Sports imufata yari bizi neza ko ari umukinnyi mwiza. So kandi yaramaranye n'igihe muri marine na bagenzi be. Rero icyo nari ngiye kubivugiraho narimo ndavuga ko Juma kuza muri APR ni ikiragi twe tugifite uriya mugabo Eto waguraga abakinnyi. So ako kantu ko kuvuga ati nzanye umukinnyi no mu yandi mashampiyona hari nizo na statistics urazirebera. Rero ushobora kugura umukinnyi ntibiguhire nk'uko twabonye Rubonekaza tukavuga ati ntibizashoboka, tukabona Casemiro tukavuga ngo ntibizashoboka. Njye nibaza ko mu kugura nabyo bizamo, ahubwo dusiga twibaza niki gituma umukinnyi avare yitwaraga neza akagera hariya bikaba nk'ibyanga. Sigara nibaza njye ku giti cyanjye nti haba ari ibyaba indi bavuga by'ukuri ko ari abantu bakinira hejuru y'indi bintu izindi mbaraga kuko hariya kenshi barabakanira kugira ngo ube wazikinisha biragoye. Rero nkibaza se yaba ari izira mbaraga abandi baba bakinishijemo
wenda yagera ahantu atari buze kubona uburyo bwo kubikoresha ugasanga biragoye. Yeah, ibyo nabyo abantu twibaza byinshi. So Juma rero ubwo twamwiruka muri Kiyovu kandi ntabwo ari kugaragaramo ubwo tuzamenya nawe ibyo. Ubwo twari twagiye ku bakinnyi ba kera twavuga ngo bahanyuze kera tugiye kugira na Mugunga. Mugunga. Mugunga aka kanya wavuga ko we ari he ari mu mupira yarawuretse bite bya Mugunga. Mugunga nawe kugeza ubu nta muntu uzibye. Mu byukuri sinzi ikibazo kiri mu wa mugani umukinnyi yavuye muri APR ahura n'ikibazo gikomeye cyane. Agiye muri Kiyovu buriya n'amahitamo muri Kiyovu numvise ko bari bamutanze muri Mukura. Yagombaga kujya muri Mukura ariko we ubwe niwe wavuze ngo sinshobora kujya gukina mu cyane. Iriya ni ikosa rikomeye yakoze ko Jaberi we urabyuka ko yabyemeye. Yarabyemeye. Iriya ni ikosa rikomeye yakoze kuko Mukura uko biri kose ntabwo uzumva bataka inzara. Sibyo ni ikipe nk'uko abivuze mu karere bafite ukuntu babagenera. Bafite ukuntu babagenera. Bafasha mu ubwo buryo. Niba ari niyo salere nkeya wemeye gufata nibura uyifata. Ukayibona ku gihe. Yves rero Mugunga nawe ni umwana aciye mu ntare. Yango urabizi. Yanazamuwe kubera nawe gutsinda ibitego byinshi muri shampiyona ya deuxième division. Ariko we byari bifite ishingiro kandi yari umwana wabo katumuzamurire mu ikipe nkuru bijya bibaho. Ariko ikintu kibabaje ni ukubona umubyeyi agufiteho vision ariko wowe nawe ntubashe kwibona. Ntubashe no kuyi no kuvuga ati reka nkore cyane birushijeho. Birushijeho wenda nanjye mwereke ko aho yankuye mu byukuri nabimeritaga. Usigaye nibaza ngo ni izo mbese buryo umukinnyi ashobora kuba atari umutekinisiye cyane ariko ukabona no mu kibuga umubyeyi yitwara nubwo buzima bwo hanze riga nabwo hari uburyo bwa affecta imikinire. Rero Mugunga uyu munsi nta muntu uzahana nawe kuva nyuma ya Kiyovu byagira kuvuga byinshi ngo Rayon Sport ntabwo ari mukeneye pe aho bigeze ntabwo imukeneye. Birasaba ko nyine nibyo twavugaga umupira w'amaguru mu Rwanda ukeneye abantu batangira kujya bafasha abantu mu bijyanye n'imitekerereze yego kuko ma depression araza akabamo warumenyere ku buri kwezi kwakira agashahara naka agaprime keza kuko aperi burya kugira ngo uzabure prime kenshi baratsinda amafaranga menshi buri cyumweru bafite udufaranga bagenda niya ekipe ushobora kuba musarere ukayimanajinga kuko depanse zishobora guhura na prime gusa. So rero navuga ko na Mugunga uyu munsi nta muntu uzahari yego kandi yari umukinnyi yigeze ba umukinnyi mwiza no mu Mavubi akaza agakina. Ubwo turava kuri Mugunga ubwo nge nari mise njya ku bakinnyi twavuga ngo bari current bakera tugiye kujya ku bari current nuko warunyibukije Mugunga aka kanya rero ino saison ishize ya 2023-2024 hari abakinnyi APR yarekuye bari bashoje amasezerano. Hari nabo ndetse wenda twavuga ngo byaba ngombwa ko banaganira bakagenda kubwumvikane kuko nk'ubu nkanjye mvuze ngo bakasi mubona mu mibare ya APR ntago naba mbese kuko niba yari umukinnyi wabanzagamo yarahumye abantu amaso akabanza mu kibuga aka kanya mu mikino bamaze gukina yuno mutoza Darkonovic akaba no kuri 18 adashobora kumuha icyizere ku bwanjye navuga ngo niba afite na kontra ashobora guhabwa ririzi leta akaba yagenda. Ubwo wenda reka tumureke tujye ku basohotse basohoye abakinnyi benshi abasohoye Ombolenga Fitina basohora Ishimwe Christian basohora umukinnyi Yannick dukunda kwita ifini nkoko ndetse basohora n'umukinnyi Placide mu by'ukuri abo hari nabisezereye bari cyane Prince. Mu by'ukuri Ombolenga we ni umukinnyi warubaye muri ekipe igihe kinini Christian yaje aguzwe turafata performance ya Yannick Bizimana kuva muri Muhanga akaza muri Rayon muri APR. Ubu aka kanya ngiye kukubaza ndashaka umfashe kumva uburyo cy'umukinnyi wari wabaye kuri on top ukiri muto ufite imyaka yo gukina gute aka kanya yisanze muri Bugesera. Bano bakinnyi rero ino generation ya Yannick yarahuritse kuza gukina na bagenzi b'abanyarwanda ntawe uvuga ngo urapinga urahangana nawe
Donc uko wakina kose ukabuze ngo ushobora kujya kuri 18 ukaza gusimbura. Uko bitajya muri kuri 18 wowe. Yego, ubona kuko ni bagenzi bawe ubuze ngo ejo kuko bone abenshi nibahozaho. Ntago ubuze ngo ejo nabaza nzaza musimbure nibimira nikinire. So rero bahuye n'ikibazo gikomeye cyane ino generation yabo yaravuni barahuritse kuko nta competition bigeze babona. Rero navuga ko kuri Yannick byari bimaze kugaragara ko byanze. Byaranze. Aba batoza nabo si beza arukunaza neza akaguca imbaraga burundu. Aba froje bagiye bica bano bakinyi bacu ariko nje nkeka ko nta maranga mutima barimo ntacyo kubamo ashobora kubamo kurundi ruhande impamvu nyikubwira ni iyihe kuki froje yaje akabona ko baka agomba kujya abanza mu kibuga hanyuma se kuki uyu nguyu nawe aje adakwiye no kuboneka no hafa aho ngaho urumva rero hari buri wese afite ijisho rye arebukwe ariko nanone abazungu batoza benshi b'abazungu baragorana ku mataye y'abakinnyi baragorana mu mitekerereze y'abakinnyi uburyo yago uburyo bakinamo niki so Yannick byasaba ko wenda navuga ngo byari bigoye ko yakongera n'ubu yagumamo yari kuba agiye kumara umwanya igihe kinini cyane yicaye hanze rero ngiye kuba yagaruka muri kujya muri Bugesera muhanga ntikiri mu cyiciro cya mbere iramufata nk'umwana yazamuye ikindi kandi nta nubwo irusha Bugesera oya ntabwo mbifata gutyo ko Bugesera imaze kigiye kinini muri champion iri imbere yayo rero ngiye ntabwo mbibona nk'igisebo uko abantu bamwe nabonye babivuga gutyo kuko abantu bakinyi iyo ugiye harabikanga byiza ko wemera ukajya mu kipe uzabona umwanya wo gukina ukongera ukaprova ko ukiri umukinnyi mwiza sibyo ntekereza ko rero Rayon Sports ntiyari kumukenera wenda mukura numvise ko yari yamukeneye byari biri mu nzira ariko ibiganiro birava biradvance byabaye Bugesera rero kugenda agasanga uriya mugabo baya kuko arahari ni umuntu ukunda gufata bene nk'abari abakinnyi we n'abakura basa naho baretswe batawe akongera akabarema mu icyizere akabereka ko hari ahantu bahasubira rero nibaza ko hari ubwo bishobora kuba byiza kuri Yannick kuba yagaruka ari umukinnyi mwiza kurushaho muri matse ya cyangwa se bikaba birimo birarangira nk'abaye murani Yannick nitumufate nk'umukinnyi wamaze kurangira tumufate ayange ntago namufata nk'umukinnyi maze kurangira burundu gusa nanone hariya nitubona byanze ubwo tuzamenye ko birangiye ya ubwo uwo ni Yannick twavuga ko Christian agizama arigaragaje muri AS Kigali yitwaye neza bamuzanye mu ikipe ifite nde Claude kuko Claude yaje mbere ye bamuzanye muri ekipe ifite nimero n'ubundi gatatu mwiza Froje yagerageje kubakoresha bombe tubona Claude yakinnye hagati mu kibuga tubona Claude yakinnye hehe kugira ngo bose bakine tubona ko kuryo hari n'igihe cyageze hakabaho de bivuga ngo ari Claude na Christian umwiza kuri gatatu ninde iyo debi bawo Christian arakina ariko byagaragaye ko mu byukuri Claude nubwo yakinishijwe indi myanya bagakina na bombi mu kibuga byagaragaye ko Christian ntago ari we mwiza kuri Claude deja Christian ubu ngubu yagiye muri polisi polisi aka kanya tuvugana yazanye umugande mwiza ku mwanya wa Christian ku buryo Christian azisanga atabanza mu kibuga Christian akeneye gukora nk'uko yakoze muri APR kuko hari igihe abantu benshi bumvaga ko atazigera abona umwanya so akeneye gukora cyane njye nibaza ko Christian we bitari we ntabwo twamushyira muri cya cyiciro cyaba bakinnyi twakwibaza ngo bari aho ari kuko imihembere n'iki still bizakomeza kuba byiza wenda kuri indege kenshi APR n'ibizwiho ariko ibindi byo polisi nayo ifata neza abakinnyi ndetse ntabwo twavuga ko nawe bari bamwibeshyeho kumuzana oya ntabwo bamwibeshyeho ahubwo njye ntekereza ko ku ruhande rumwe bamugiriye neza kuko Claude abantu benshi bamusabye imbabazi nyuma yise kafu nyuma ni abantu benshi bicaye ku mikoro nanjye ndimo rwose hari umukino nabonaga yiwe sinyikunde ariko Claude yakoze akazi gakomeye cyane yarakonfirimye so Claude rero
numukozi kandi uri discipline cyane burya muri aperi kugera ku rwego bagwereza igitambaro cyo hanze y'ikibuga kugira ko rwose utazamubona mu bintu byinshi. So rero ngiye nikiza kuba wabonye basanga n'ubundi Christian ikigero cya Christian na Claude ni kimwe navuga ku myaka barenda bari muri range imwe kandi aperi kuni yashatse kubaka ikipe yabo yashatse kubaka ukiri muto mukuru abanzemo ukiri muto amwigire wo bamutegure ibe ya effect ivuga ati ninsimbura ndasimbura amaraso mashya azahindura rero Christian ibaza ko atari umuntu ari ukwiye kuguma muri aperi gusa nanone ikikwereka ko ari umukinnyi mwiza nuko amakipe abiri ariyo murwanye cyane niyo rero uvuye mu ikipe nkakura muri aperi ukabona polisi na leo bimeze gutya ni ikimenyetso cyiza cy'uko n'ubundi aho wari uvuye wari umukozi kuri Christian ntabwo byangiritse cyane. Abandi basohotse muri ekipe ya aperi Ombolenga we ntabwo tubifata nk'uko twakwibaza ngo we ari he aho ari ekipe nziza yari mukeneye cyane kurusha uko ayikeneye ntabwo yari wa mukinnyi tuvuga ngo ko asohotse muri aperi arerekeza we ntabwo twamwibazaho byinshi nta nubwo ari muri iyo renji y'aba bakinnyi twakoze ngo bari undi wasohotse ni Rwabuhihi Aime Placide. Rwabuhihi yaramaze imyaka myinshi muri aperi yafingira ngo ine kandi ukabona na ntacyo afasha gikomeye ntacyo biri guhinda ntabwo ikipe iteze kuzamura rwose nta kintu biri kandi ibuke ko yaguzwe mu cyagi nyine cy'abanyarwanda ubu rero byari bigoranye ko agomeza kuguma muri aperi kandi atayifashishwa nk'uko bikwiriye kandi akiri na mutoya yemamya ko amahitamo ye yabaye meza kwerekeza mu kipe ya Kiyovu kipe yamufashije byiza nuko bagenda bakabonaho umwanya wo kujya gukina noneho bikagaragara ko habaye kwibeshya ku ikipe yabarekuye sibyo ariko bagakina rwose umupira bakitanga bakagaragaza ko habaye kwibeshya rero Placide ari muri Kiyovu ku batari babizi arimo arakora imyitozo kandi baza ku Kiyovu imukeneye biramukeneye yo kuko nta bakinnyi ifite ariko ubwo ndaza kukubaza ngo yari wa mukinnyi uri muri aperi nibura ihemba hejuru y'ibihumbi 600 prime kazi irakugiye uri muri bwa buzima bwiza twavugaga ngo muri zigama CSS uba ukomanga bagafungura ukinjira ukaba waganira nabo aka kanya giye muri ekipe ya Kiyovu Sport ipfundikanya twavuga ngo uyu ubwayo ntagiriho ese kwavuye muri ya comfortable zone bijya bintu twavugaga mentally niba yahembwaga ibihumbi 700 aka kanya muri Kiyovu ntago ari burengerezwa 300 ubwo biraza kujyana na Yannick Rugambwe ngo agiye ahantu heza ko kuba ya boostinga kariyeri yiwe ariko se avuye muri ekipe yahembwaga 800 abona prime abona buri kimwe cyose kugiye ariko agiye hahantu agiye guhembwa amafaranga adashobora no kwishyura inzu yabagamo muri make asabwe kwimuka aho yabaga ese ibyo bintu ntacyo byangizamo abakinnyi kwa kundi twe twavugaga ngo agiye kujya ahantu yitekerezeho agiye muri Kiyovu aritekerezaho agiye muri Bugesera aritekerezaho mentari ntacyo biba biri bigomba kubaho bizamunamugoramo ariko nyine Placide cyari muto afite ababyeyi be no mu papa we mu sportif baranamufasha cyane agira umujyanama mwiza ashobora kumufasha kugaruka bona n'umwana wakuze neza ako kantu rero ntikabura ariko ntabwo ameze nk'aba bantu usanga bari basanzwe bafite responsibility mu muryango baravunika cyane kuri Placide rero ako kantu gashobora kuba ariko ntabwo twagatsindamo cyane kuko we buriya kujya muri Kiyovu ashobora no gukomeza kwikora kuko afite umubyeyi uri hafi y'umushyigikira bigakomeza kuba byiza nibaza ko we ntibizabura kuko n'undi wese birabimbaho barabikubwira abakinnyi benshi bakiri muri aperi bakubwira ko iyo bavuyemo bibagora kwiyadaputa mu yandi makipe ariko none iyo ugize amahirwe wo ukaba n'ubundi aya mafaranga wabonaga nta bindi nyine ari kwibaka kwawe yego biba byoroshye cyane ko ushobora kuva muri situation vuba yego so ubwo rero turongera kandi twibaze ngo ko n'ubundi ayo makosa twe twita harimo abagurwa ku makosa kuko niba yagaragaye muri match imwe ukamugura tukabona nyuma y'imyaka 2 nawe ubwe nta musaruro aguhaye uramurekuriragiye
bivuze ngo byakozwe mu makosa naka kanya peritu hari ibyo dufata hanze mu bantu dufata nk'amakosa aka kanya turafata nk'urugero rwa kategeya mu byukuri brand ya peri abakinyi irimo igura uburyo ki bari gufata management yabo aho icyerekezo cyabo ntabwo tubona ko kategeya n'umukinnyi wakinnye match enye zonyine atsinda ibitego bingahe ako kanya peri yahise iprofita bitwaza ko yari n'umwana wabo mu ntare byaroroshye kugira ngo ave muri mukurage muri aperi hari jarene wasinyiye mukoresho bundi n'umwana w'intare kame muko birimbira cyari mu manza ariko nawe n'umwana ushobora koza twabonye ba Arsene baza mu byukuri Arsene akinavugwa muri aperi twaravuze twese ngo si umukinnyi ugiye muri aperi kugira ngo ayifashe tubona Frodo wari umukinnyi wari uhagaze neza muri Kiyovu umurekiperateri mwiza pe twavugaga ko ari mwiza ndetse mu ba midfielder dufite hano mu Rwanda ariko yageze muri aperi ubu ngubu nawe aricaye guhembwa arahembwa yabonye kontra ya aperi kuki ibyo bintu nta somo bibasigira ahuko hakagomeza kwiyongeramo abandi bakinnyi nabo tuzabona mu myaka ibiri iri imbere bazarekura mu bwo buryo nyinibaza ko wenda ari ibintu twibeshyaho igize amahirwe kubona ahantu nkariya ku giti cyanjye ngiye ntago nahanga uburyo muri financial icyo yego icyo nkora oya nyine gogo ni buza mbere ariko icyo nkurikizaho nuko mba nkwiye kumenya ko hariya ntagiye gukina imikino nk'iyi isanzwe ngo ngiye gukora n'abanyimbaraga ngiye gukinira mu ikipe ifite izina rinini ngomba kubaka nanjye nkahubakira izina so rero nibaza ko kuba bari abana babyemera kujya muri APR nta makosa mbibonamo ahubwo amakosa mbona nayicyabajyanye kuko niba atagetinga rekanye ne ayo mafaranga nyabone nishaka umupira bizange ntabwo ibyo byo mbishyigikira ariko ku muntu ushobora kuza akaza nka Casemiro akaza nka Ruboneka akaza nka Nzotanga erega buriya nawe arahabaye kandi benshi bagiye bamutega iminsi ngo aratashye aratashye urumva muri ubwo buryo uzamo bwose gutyo nibwo ngiye nemera ko ubuje nk'umukinnyi mwiza njyewe numva ko ikibazo atari uko abakinnyi bajya muri aperi badafite ubwo bushobozi oya kuko biriya warabashe gukina muri shampiyona yo mu Rwanda n'ubundi aperi ikina muri shampiyona yo mu Rwanda mbere yuko isohoka ushobora no kujyayo ugakina rero ikibazo kiri kuri aba bakinnyi ntabwo kiri kuri aperi kuko wowe ubanza kwemera amasezerano wabanje kumenya ko ahantu ugiye nawe ni sawa cyangwa si sawa wabona atari sawa ukaba wavuga uti reka mbe mbivuyemo ngewe mbanze nitegure hano kuko nzi ko harimo abakinnyi agiye numva niba atari ibinyoma bagiye bangira aperi barimo nka batatu yego abo bakavuga ati ntabwo gikiragira ndacyari umwana ndacyakeneye ninjya muri aperi aho kugira njye muri aperi nicare kuri benchi bamepe neza umwana nicare muri mukura nyine ne muri mukura wenda umwaka utabira ibintu ni bibiri rero niba ushobora kubona ko bitakunda wirwanira amafaranga gusa ngo upfe kugenda ariko niba wumva ko witeguye kujya mu ihatana mwihangana fata amafaranga kandi ugende ntiwicare ntusinzire ujye gukora so rero ibintu byo kuvuga ngo aperi ngo nabivuze neza ko kuri side imwe nibyo ikora amakosa ariko nayo ntabwo mwayirenganya ko iyo ibibara ngo uyu muntu aje hari icyo yatumarira yakora wenda yego icyo gihe niba hazamo n'izo za maguyi kuri bamwe nibaza ko nawe wowe ubwe iyo wemeye ko iyo maguyi bikubaho urengeje imyaka 18 uri umuntu mukuru ibintu byabaye cyane rwose so navuga ko ari ibyo ngibyo navuga ko kategaya nawe ashatse ashobora gukoresha imbaraga agize amahirwe we kuko aje muri mu gihe cyiza cy'abanyamahanga agiye kuba yihangana so muri make navuga ko n'abakinnyi bakwiye kubigiramo uruhare si ngombwa ko bategereza ko abantu aribo bazajya kuba judginga ngo kutuma kwirwa tubivuga hanze so hari ikintu ariko kare wigeze uvugura uvuga uti mu by'ukuri aperi abayobozi bayo ntabwo bafite umwanya wo kujya gukurikirana abakinnyi ntabwo bafite umwanya wo kujya kubyirukamo ku buryo ki hari n'ibivugwa ko hari abakinnyi baba baje mu buryo bwa bya bindi twita injabura
iske abantu ba rokritira APR bakora rekritoma zo muri APR rimwe na rimwe ari nabo tuvuga bazana babakinnyi twita ko badashoboye tukabona umukinnyi mu byukuri araje uribaza niki yakoze kugira ngo yambare umwenda wa APR wenda ntabwo tuca ku ruhande urugero Arsene mu byukuri nka Arsene wicaye wakwibaza ngo impamvu yatumye aza muri APR ni iyihe kategaya mu byukuri twavuga ngo yagize matches zingahe nziza ari by'umwihariko ari n'umwana bareze bazi ariko se wakwibaza ngo Arsene ni cye kintu yakoze kimuhereza ubushobozi bwo kuza muri APR ibyo nibaza abantu bashobora kwibaza mu buryo butandukanye ariko nibyo twavuze ko buri mutoza yahisemo abakinnyi nibwo byoroha ariko ubundi kuvuga ngo turashyiraho turavuga ngo buri kipe igira mu tu defaut tu déchet rimwe na rimwe kandi ibyo ntibizigera biborerega kuko ari igihe umuntu aza n'umukinnyi nawe mwese mugasigara mumwibazaho ariko ntekereza ko ari igihe baba babanje kwica akavuga ngo tuzamumaza iki nawe ubwabo babatekereza ko ari ukuntu bamuza nawe wenda akavuga ati n'umunyemana nuko abantu batabibona kaze tumwerekane nge ntabwo nakubeye ruboneka sinshobora kubyibagirwa ruboneka na Casemiro wasinye narasetse muri nge mutima nabasi none wa pere yabaye iki kuko ngewe kuri match ya Muhanga sinigeze mubona ruboneka ariko bambwiye ko yari yakinye umupira uteye ubwo cyo gihe naya nika batsinda ibitego bibiri rero nicyo mbwira abantu ntabwo dukwiye gutinda cyane ku mukinnyi ko yaguzwe ahubwo wa mugani dukomba gutegereza ikibuga muri make kino kintu hanze aha bavuga ngo APR yica umupira w'u Rwanda APR yangiza impano APR harabakinnyi benshi izana bakicara bagasoka muri APR batagifite ubushobozi bwo gukira muri kuri kubgawe twagikuraho APR izana mukinnyi kuko yamutekerejeho sibyo hashobora kuba muzanjyawuro umuntu agakora amakosa ye agahitazaga agasiga ikipe amakosa sibyo cyo cyo ndakemera birashoboka ariko kandi nuwo mukinnyi afite amakosa yo kwemera kujya gusinyira ikipe atazabasha kuba yabasha kwihagaramo ngo yizere ko azabona abibona neza ko atazakira yego ni amakosa kuko ubwo baba bajyanywe n'icyo nakwita inda bashaka gusahura APR wa mugani ariko ntacyo bazayimarira so ibyo bibaho ariko ndabibutsa ko APR arigiza n'abakinnyi abenshi baciye muri Marine na mu Ntare baba bafata nk'abana babo bakikereza ko icyo kintu guhuza bizaborohera kandi nta makipe amesha azamura abana makipe matoya yabazamukiriyeho niyo mpamvu rero mvuga ko kenshi babatiza muri Marine bamara gufatisha bakaba babagarura cyangwa se bakanabavana mu Ntare direct abo rero iyo byanze ntabwo bajya kuvuga ngo APR ngo bayipfunyikiye ngo bayibye nuko babona muri icyo gihe mu bana ari nk'igihembo bagiye kumuha ko yitwaye neza bakareba ko ari cyo yahindura so ngiye rero mbifata nkaho hari uruhande rumwe bakabiriza abafana turakabye igihe abandi rumwe bakabiriza cyane ugahita ubona neza umupira nawe ubwawe ntiwagiza narize neza kuko nago hari urugero kuki Erita tuyanze kandi yari umwana ufite impano ndabye neza ko kiriya gihe cy'abanyarwanda yari kubona umwanya yari kubona umwanya yari umutekinisi ariko kuki yicaye agavuga ngo oya ntabwo icyo gihe kiragera birashoboka ko hari abajyanama beza agize rero abakinnyi bakina no kugira abajyanama bazima badakeneye amafaranga gusa ureba ubuzima bw'ejo hazaza nubwo ngubwo wenda utinze kuri Eritatu hari abasikawuti baheruka hano mu Rwanda hariya ku mumena niho bari bari ndumva Eritatu ari mu bana bashimwe ku buryo ki mu gihe kizaza dushobora kuzamubona yaragiye mu mateste mu Bubiligi ndumva niho hari proposal urabyibuka ko hari ama equipe byaravuzwe ko hari ama equipe yo mu Bufaransa yashaka kujya gukora amatete aracyari umwana utanga icyizere mu byukuri kuba baratekereje icyo kintu cyo kumugumisha muri mukura hahantu akomeza gakina abona umwanya wo gukina ndetse agahura n'umutoza mwiza umufasha kuri we navuga ko bagize amahitamo meza kuko yashoboraga kuza muri APR aka kanya akicara tukaba twibaza ngo nawe ari hehe nk'ababandi bose twibaza cyane bivuze ngo management y'abakinnyi rero nayo ni kimwe mu byafasha guca ikintu kivuga ngo APR yangiza impano z'abanyarwanda management yakeneye ni kimwe mu byakemura bigakoraho iryo zina
kuko yituvuze ngo yangiza hari nabo izamu yari nayo ifasha rwose niba Kasemira avuye muri apete ajya hanze y'igihugu mu musaro bamangwe ndeso kuba araho ari turavuga hari izo efeziri negatifu na positifu zigomba kuba makipe yewe bifata nkuko nyine no mu bucuruzi umuntu azana ibintu bimwe bikagurwa ibindi nibigurwe bikabihombera n'ibintu ni business tutagiye maranga mutima cyane mu byukuri ubwo twari turi kwibaza ngo bari harabo twabonye mu byukuri twavuga ngo bageze muri aperi bubwabo bararegeza ari nabyo byabaviriyemo ingaruka zo kuba twibaza kakanya ngo runaka ari hehe hari nabahageze bakoresha imbaraga zabo urwo rugero batangaga rwa ruboneka yaraje arakora nzotanga kuba hari ahari pamerite niyo ni wa mukinyi nawe niyo yahava kakanya twakumva ngo polisi iramukeneye twakumva ngo Rio iramukeneye twakumva ngo aye Kigali imeze neza iramukeneye atakonkoboka ngo ahita ajya kuri ya ekipe yo hasi azamuhemba 150,000 avuye mu 500,000 so nico twari turiho tuganiraho ndumva umwanzuro twatanga cyangwa se icyo inama twatanga natwe nuko management irakenewe abakinnyi bacu b'abanyarwanda bakeneye abantu bo kuba hafi kandi barahari ushobora kukureberera akavuga ngo aha ngahuri uhagumye byagenda gutya mu mwaka ukurikira uvuye hangaho ukajya hariya byazagufasha mu yindi myaka izaza apana kuba wowe ubwawe wifatira icyemezo cyangwa se harukuntu ngo ubufite abapampi bawe kugasima za nshuti zawe zimuganira kakubwira ngo mani ngo ajya hariya udufaranga tuturye ukayarya umwaka umwe ariko nyuma y'uwo mwaka ugasanga nta kintu bikumariye kuko urahita ujya hasi niba hari na saving wakoze muri wa mwaka wamaze muri ya ekipe nini ya mafaranga urayarya uri muri ya ekipe itaguhemba cyangwa se wicaye so icyo ngicyo nicyo cyafasha abakinnyi bacu b'abanyarwanda nicyo cyafasha kugira ngo za mpano tugenda tubura dutakaza kubera imicungire yazo mibi kikagabanuka so ndumva byaba ibyo twagize deba nziza anode ifite ikintu yafasha abantu katubashimire cyane abari badukurikiye ari deba nziza kandi tuzakomeza kujya tugira ibiganiro tuganira nababwiye ko ukwiye kwihangana muri kino gihe turimo turakora gutya mu minsi iri imbere tuba turi ku matere tubazaniye amakuru atandukanye dusura amakipe n'ibindi bitandukanye reka mbizeze ko biri vuba cyane kandi dushimira abantu bakomeje kudukurikira eko na bingenzi cyane na bagaciro abantu batwereka urukundo abantu badufasha burya support yabo ni ugukurikirana ibyo dukora ubufasha tubakeneyeho ni ukudufasha kutwereka ko badukunda kutwereka ko ibyo dukora bibanyura icyo nicyo tubakeneyeho muri abingenzi cyane muri abagaciro cyane turabashimiye kuba mwabanye natwe kandi muzakomeze mubane natwe mu biganiro by'ubutaha tubibutsa ko nibura intego zacu nuko buri munsi tuzajya tugira package tubaha na munsi w'ubusa turakora cyane turakoresha imbaraga zose kugira ngo nibura buri munsi kuri urugero TV mujye mubonaho ikiganiro gishyashya mwakoze rero kuzatwereka ko turi kumwe murakoze kutwereka ko turi kumwe mu minsi iza wanavuze ko dushobora kuzajya tubahereza ibiganiro biri live icyo nacyo ni ikintu n'indi ntambwe tuzaduteso mukomeze mubane natwe mukomeze mutwereke urukundo murakoze cyane.